Shalom, shalom. Ndabasuhuje mwese mu izina ry'umwami Yesu Kristo. Kuri uyu munsi data aduhaye ngo twungukiremo kumumenya. Nawe ndasenze ngo abari ko biba kuri wowe, kuri wowe. Unamahoro bigwire kuri wowe. Guhishurirwa kube igice cyawe cya buri munsi. Ugendere hejuru kuko ari wowe washyizwe mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Wowe umenye icyagukorewe cyose ku buryo utagishidikanyaho. Ubwo nibwo butwari n'ubutsinzi bwawe. Data shimwe cyane kuko atwungura uko buke n'uko bwije, kandi atwunguza ukuri, atwungura ukuri, ukuri kose kukuri uzi ukuri kukuri. Kuko ikintu gishobora kwitwa ukuri kandi kigasigara atari ukuri. Icya mbere, ukuri kuri universal, kuri universal ni uko abantu bose nako ukuri bishatse kuvuga ngo gukora muri buri gice, kuri buri muntu, ahantu hose. Nusuzuma ibintu byinshi uzabona ibyitwa ukuri ushobora gusanga bitari ukuri ahandi. Ubwo ikintu kitari universal nta nubwo watekereza ko ari ukuri, nacyo gituma ukuri kukuri gukwiye kuba ukuri hano, kukaba ukuri hariya, kukaba ukuri hirya, kukaba ukuri hino, kukaba ukuri hose. Iyo bitameze gutyo ubwo nyine si ukuri. Yeah. So bivuga ngo ukuri kuzana abantu hamwe kurusha uko kubatandukanya. Ikimenyetso cy'ukuri ni uko ukuri iteka kugukangura, kukubatura. Ijya mbere kukubatura kugwa ngo wanga abandi bantu, ariko buriya ni ikintu gikomeye. Ni ikintu gikomeye cyane, ishyucyu urwangano, aho umuntu yanga undi. You know, a human being hates another human being. Aho umuntu yanga undi muntu. Niba habaho kugwa, ukugwa ko ku rwego rwo hejuru, kugwa ko ku rwego rw'ijuru, kurimo ubujiji, kurimo ubupfapfa, kurimo kutamenya bwa buhumyi bwa mbere, n'ubu kugeza aho wanga undi muntu haturuka. N'ubu bw'umuntu, umuntu ahagirira undi nabi, yaba amuroga ishyari yo kumwica, hari ibintu iyo uhishuriwe iby'agakiza ureba ukavuga this is too much, ibi bintu birakabije. Nta kugwa kurenzo, nicyo gituma abantu bakeneye agakiza. Kandi niba hari utekereza ko kwaza agakiza cyangwa yawe n'agakiza kandi akaba atuye muri iyo si, icyo ni ikinyoma kikubye inshuro zitabarika. Nese agakiza ko ari umuti cyangwa umuganga uri kuvura umurwayi, wavuga ko wavuwe na muganga ari we Yesu Kristo udasanzwe, kandi wagenda mu by'ukuri
bikagaragara ko utavuwe ahubwo urembye kurushaho. That means ntago wigeze uvurwa. Ntago wigeze uvurwa. Arega reka mbereke nta kibazo kiri mu kwemera ko dukeneye agakiza. Nta kibazo. Mu byibuke ko yabikoze ikibazo turi gusufura turi ku turi guhangana nacyo dufite nuko tutabizi ko yabikoze. So nta kibazo kiri mu kuvuga utariko reka manze nsobanukirwe iby'akagakiza nanjye menye nkire mbe nuzuye mbe muzima zariz niyo mpamvu abantu bakwiye guterana niyo mpamvu abantu bakwiye kumva ubutumwa bwiza niyo mpamvu abantu bakenera icyatuma aya makuru bayumva umunsi kuko uburwayi bafite ntibazabukira ntibazabwikiza nta n'uzabubakiza icyakora Kristo yabugukiza gusa ni ngombwa kumenya uburyo abikora uburyo yabikoze ikibazo ufite uyu munsi niba yarabikoze kuki bitambiyeho kuki bitangaragaraho ani nibyo byose bigasobanuka biciye mu kwigishwa no gusobanurirwa neza kuko ni wiyumvisha uburyo umuntu ageraho akangunye now aha rero mwumva ikibaho mwiza iyo umuntu yanze undi atera urwango muri uwo yanze ku buryo uwo yanze na wamwanga uretse kumwanga ubwo rwango narwo rugatangira kubona ubuzima n'ubugingo bari buri izo nzagano zihabwa ububasha n'abantu uwo muntu akabutwita akabugakura urwo rwango rugakura rukabyara rukaguka akaruraga abamukomokaho gutyo gutyo none inzangano urwangano rugarema ikirere isi kuzura urwangano ushobora kuba rwaturutse ku muntu umwe inzika inzigo kwihorera n'ibindi nk'ibyo kugeza igihe kuko icyo rubakorera rubahuma amazi ni uburwayi ni ubumuga ni ikibazo kiguhuma amazi ku buryo ibintu utakibibona neza ububyitiranye ijana ku ijana ubwo burwayi rero nibwo babukeneye agakiza buryo umuntu abakeneye iby'agakiza akeneye gerizo akeneye healing ukeneye gukira uko uretse n'urwango wangundi nawe burakurimbura ugenda bikurimba so kubw'ibyo ndagira ngo murebe iki iyo duhishuriwe iby'agakiza tugasobanukirwa iby'agakiza hari ikintu kiva ku maso yacu dutangira kubona undi tukamwibonamo ayo murebye nkamubona mishusho yanje nanjye yande bakambona mishusho nkabona nkamwibonamo ari ikintu kikubaho you begin to see people utangira kubona abantu gatanga kuko icyambere utangira guhishurwa ko utaruza umuntu utazi n'icyo mupfana utazi how deep how one you are uburyo muri connect uburyo muri umwe Paulo yabyise gutya ngo ni nk'ingingo zo kumubira umwe avuga abantu bose burya agakiza kaba katashye wawe utangiye guhumuka amaso utangiye kubona ko icyo mupfana ibintu bikomeye cyane noneho utekereza ibyo bintu byabaye ku bantu bose urwangano warukure intambara zavaye you see si nicyo gituma abantu bakeneye gukira people need salvation abantu bakeneye agakiza abantu bakeneye agakiza Yesu aravuga mu gice cya 12 muri Yohana 13:32 nanjye ni imani kwa hejuru y'isi nziyereza abantu bose ndakubwiye ngo icyo ubwacyo cyagukiza ko aravuze ngo ni imani kwa hejuru y'isi nziyereza abantu bose yari arimo avuga ngo nshaka kubona nta rukuta ruri hagati y'abagiriki n'abayahudi rwarundi rwari mu rusengero aravuga nonkwiye kumanikwa hejuru y'iki hejuru y'isi yanze kuvuga ngo nimanikwa ku ruhande rw'abayuda cyangwa nimanikwa ku ruhande rw'abagira icyo nimanikwa hejuru y'isi above hejuru when I'm lifted up nimanikwa hejuru nzaba icyungo cy'abantu bose abagira iki cyo bapfa n'abayahudi abanyamahanga n'abayo kutekereza ko abayuda aribo klasi ya mbere abanyamahanga ba klasi ya kabiri ibyo bintu ntabwo ari byo nshaka ko abantu bose bazabona ko bose ari umwe niyo mpamvu bavuze ngo ziherereza abantu bose uriya turi umwe bikomeye cyane turi umwe birenze uko mubitekereza turi umwe kurusha uko tubishaka ubuhumyi nibwo bwonyine n'ubupfapfa butwereka ko tutari umwe But we are so one. Lifting more kim.
telling you dufite inkomoko imwe. Ego umuntu ntiyizi. Niyo mvuga ngo kutamenya ubujije ubupfafa butuma ibyo umuntu n'umuntu wese akubwira ikitari ukuri webe ukuri ukuri kuri universe ugukiye kuba ukuri ku bantu bose nico gituma haba ari ku rwego rw'aba wese wigisha uburyo bamwe baruta abandi ibyo bintu sukuri nuwigisha ko bamwe bakwiye kuba imbata z'abandi ibyo nabyo sukuri n'imani kwa hejuru zihereza abantu bose Ni manikwa ejuru yisizereza abantu bose. Yerekanaga umutima wa data ahavangamiwe bikomeye cyane. Nuko hari igikuta hagati y'Abisirayeli n'Abayahudi. Uzi kubona bose ari abana bawe ariko ukabona bose baryana uri nk'umubyeyi byagushengura umutima. Kuko icyifuzo cyane nuko babona ko bose bavindiwe. Bose ari umwe. Murebe data turebera twese nyo kumuntu twese turebeye mu maso y'urukundo abona twese turumwe maze twaranze tukicama ibica moko ibihugu imipaka ibi bintu byose byazanywe n'abantu n'imipaka yazanywe n'abantu Imana yashaka kutubona kubona ubwoko bumwe ariko murabizi kwangirika kwatangiriye muri Eden aho Adamu yabonye Imana nabi atangira gutekereza kimugirira nabi ari ingoma arayihunga arirukanka Imana itahindutse we yahindutse hajya kwihisha Imana itahindutse yo we yahindutse iyo kukidahinduka izimusangisha ineza mushakashaka uyihishe ngira Adamu urihe mu byukuri nabwo Imana yamubazaga nguriye nkaho ariko Imana izi byose now the omniscient God the umuntu uzi byose yakubajije ngo urihe nabwo icyo ari ikibazo urumva ntabwo ari ikibazo cyo kumusubiza ya hari ikindi yashaka kuvuga ngo pozisiyo yawe wari urimo uri kubona ko yaguye waguye wavuye aho wari uri wagiye hasi urihe kutakiri muri wa mwanya urihe kutakibona ibintu nk'uko bikwiye kubonwa neza ku buryo umwunga kandi ntekereza na hari cyari cyabaye kuri Adamu uko kwangirika nuko nonekara kwazanywe mwisi niko twakijijwe ngo twongere tubone ibintu neza twongere tube restored tube bazima in fact tubone ishusho yacu y'ukuri mu buryo buhora ariko iyo mirebere mibi igihari Adama kimara guhunga maze kubona Imana nabi murabizi Imana yaje kumwizisa ibyageze gutatangira kuvuga umugore ashyira ibibazo ku mugore ubwo imyi amakimbirane umugore nabijugunya ku nzoka ubwo urwumva umwiryane ubwo uratangiye uwo mwiryane uri kujya mbere uri gushingira ku kuko kwangirika kw'imirebere kwangirika kw'imyumvire kwangirika kw'amaso yawe si amaso yawe ahumye amaso yawe yangiritse utabona ibintu neza utangira gushinja undi ntabwo wemera responsibility yawe ntabwo wemera urarirwa utangira gushinja abandi kubashyiraho ibibagerekaho kiriya bambone neza nge nta kibazo mfite I'm telling you ibi bintu byabaye gutya iyi mirebere ni yadukiza kugira ngo umwiryane uveho mwese Kaini yaje kwica Abeli n'abana babo ariko babikuye basanze umwiryane wari nituvumbura uburyo turumwe kandi bamwibuka muribuka kwa Adamu yakuwemo Eva yavuye muri Adamu ni gutumuna ari igice cy'umubiri wa yanakomotse muri wowe ugatangira kumona nk'umwanzi wawe cyangwa ikibazo think about it nanje n'imani kwa hejuru y'isi nziyereza abantu bose ingingo ikomeye iri hano abantu bose bagombaga guhinduka umwe ku buryo nta classes ziyari ahubwo twese twisanga muri klasi y'ibyaremwe bishya abana b'Imana bavutse ubwa kabiri abacunguwe abakijijwe abari barwaye bose bakavurwa umuganga umwe umutumwe ubwoko bumwe ni mavuga ngo Imana imwe umuhuza umwe umwuka umwe umubatiza umwe si ni kimwe gusa icyo cyatubayeho nicyo twese dukwiye kuvumbura imbabazi zimwe Imana ishimwe cyane kuyatigeza umwe
ngo amaze kumanikwa. Shalom, shalom.